Yes, turi kumwe na SG ni umunyamabanga wa Gicumbi FC. Mbere na mbere SG, ikipe imeze ite nk'uko imeze ite muri rusange nyuma y'igihe gito mutangiye shampiyona? Mbo urakoze, nk'uko umeze neza ngira ngo Gicumbi FC muri uyu mwaka wa shampiyona wa 2022 2023 ni ikipe ihagaze neza, ifite gahunda igaragara. Ngira ngo tumaze gukina imikino ibiri yose twarayitsinze, dufite amanota 6 kuri 6 kandi dufite gahunda yo gutsinda match zose. Wenda ibyo ni ibyifuzo, ariko noneho icyifuzo nyamukuru ni ugusubiza ikipe mu cyiciro cya mbere. Uragira uti ni gusubiza ikipe mu cyiciro cya mbere ukurikije uburyo ikipe yatangiye. Hari ibyenda byavugaga ko yaba yarakomwe mu nkokora n'ubukungu kubera ikijyanye n'abakinnyi bahanwe bigatuma Gicumbi FC yirengera ibyo bihano. Twavuga ko umeze neza, uburyo buri finance, ibintu byose bimeze neza, abaturage ba Gicumbi FC batekana na kibazo. Ikipe imeze neza, uko ngira ngo ni ukwezi kwa gatatu, ikipe iri muri lokale, ikipe irya, ikipe hembwa, ikipe yitegura. Ngira ngo imyiteguro niyo mpamvu nyine yagenze neza. Iyo imyiteguro yagenze neza, ikipe ikina igatsinda, buriya muri football ni icyo cy'ingenzi. Ibindi abayobozi, abakunzi baba bari hafi ya ikipe, uko ikibazo kizajya kigenda gikemuka, ariko kugeza uyu munsi nta kibazo na kimwe Gicumbi FC ifite. Kavuga ko ubunyamabanga n'ubuyobozi bwa Gicumbi FC bibanye gute? Bubanye neza, ni ukuvuga ngo erega nkatwe tumenyereye umupira w'amaguru muri football yo mu Rwanda, iyo ekipe itsinda nta kibazo na kimwe kiba gihari, n'ikibazo kije abantu barakiganira. Niyo mpamvu rero kugeza uyu munsi Gicumbi FC nta kibazo na kimwe. Good, twiyizire noneho wakubikomojeho kumaze gukina imikino ibiri yose mwitsinda. Mwatsinze ikipe ya Heroes, mutsinze ikipe ya Rugende, ku munsi w'ejo murakina n'ikipe y'Amagaju. Nageze hano mbona yaba ikibuga yaba uburyo bw'intego, ikipe zose zisa nkaho ibyo bintu byose zijya kubihuza. Mwiteguye gute Amagaju? Ni irihe banga muri bukoresha kugira ngo Amagaju byibura uwo mujyi wo gutsinda mukomerezeho? Gicumbi FC banga igira ni icyiciro cya kabiri iragishoboye. Ni ukuvuga ngo ni ekipe izamuka yagira mu cyiciro cya mbere bigasa nkaho byanga kubera ubushobozi, twamanuka mu cyiciro cya kabiri tugasanga naho twiteguye neza, dufite gahunda. Icyo nicyo tubarusha, nicyo turusha abandi bose. Ngira ngo bigiye kuba ubwa gatatu tumanuka tuzamuka. Iryo rero bari ibanga rikomeye. Ni ahantu tumenyereye, tuzi uko babikina, niryo banga nta rindi, kandi ni banga twagombye gusangira n'abandi, ariko nta n'uwabyifuza ko kubuzamuka ukamanuka. Ngira ngo muri football ntabwo bigaragara neza, ariko noneho iyo bikubayeho urabyakira, nyine niwo mupira. Ngira ngo nibyo banga turusha andi ma ekipe. Amagaju afite 6 n'amaze gutsinda match zayo ebyiri, nabikomojeho ko ibintu byose musa nkaho mubihuriyeho, yaba intsinzi, yaba ikibuga, yaba abakinnyi, bona ko mwese mufite amayirema meza. Twavuga ko nta pressure mufite, ntabwo mufite bw'ikipe y'Amagaju izabasanga hano. Nta pressure nimwe. Niyo mpamvu nakubwiye neza ko nitwe duherukayo, bo baherukayo ryarisi, ntago bazi icyiciro cya mbere kimeze gute. Ako rero nibanga, wenda nubwo mu mpera za shampiyona tuzagira aho tuganire. Ntabwo ibanga ryo kuguma mu cyiciro cya kabiri ntabwo ari ibanga ryiza. Ubundi twagombye ko turi ekipe, ni ikipe y'akarere yiyubashye, ifite ubuyobozi bw'akarere buyikunda, ifite abaturage bayikunda, n'ubuyobozi bwa ekipe muri rusange. Ntabwo ari ikipe yagombye kuba mu cyiciro cya kabiri, ariko iyo bibaye nyine turabyakira, akaba niyo mpamvu tugomba gukora kandi tugakora neza kugira ngo tudatinda mu icyo cyiciro. Ku mbuga nkoranyambaga uyu munsi mbona hasirikira amafoto, ubona ko umutoza Kamarade ari mu mahugurwa. By'umutoza mukuru imeze gute? Umukino w'ejo uzatozwa nande? Ubundi kuba adahari ntacyo biri bwangize ku ikipe yanyu? Mbo urakoze, ngira ngo ntabwo byakwangiza tujya gutangira shampiyona. Ni ibintu twaganiriye nawe, tumushakira n'abatoza beza bamwungirije, tumushakira abatoza abazamu, muri technique tushaka team manager, dufite directeur technique, ni staff iri complet. Noneho n'ubunyamabanga bukuru bukaba hafi ya ekipe. Ngira ngo nawe urabizi ko na komite iri aho hafi. Iyo kipe rero iri sude gutyo, ishyize hamwe, buri wese azi inshingano ze, ntabwo ashobora kura nk'umuntu umwe ngo
icyuho kigaragare, kandi ikindi noneho si ukubura, nta masomo arimwo, kandi ngira ngo araza uyu munsi hari niko bimeze, byanze bikunze ni match azatoza, ariko atanayitoje n'abahari bose barangiza inshingano zabo, kandi twese mission ni imwe niyo gutsinda match zose tugasubira mu cyiciro cya mbere tudatsinzwe. Ubutumwa ku bafana ushize kuri match ya Rugende twabonaga bagerageje kuba benshi, noneho ni iki musaba abafana abakunzi w'ikipe ya Gicumbi? Abafana tubafiteho ubutumwa bwiza kandi burisa nk'uburemereye. Buriya iyi kipe itsinda ibikeneye abafana, gukenera abafana ni ukubafana, ni ukubogeza bakababa hafi. Urabona ko kwinjiza ni ubuntu. Ni ikipe yacu, ni ikipe ibona prime uko buri match ibaye. Ngira ngo rero aho nahawe ntitubasabye kuduha amafaranga ngo bahe prime abakinnyi, ariko icyo tubasaba ni ukwishimira abo bakinnyi. Burya iyo umukinnyi akina yereka spectacle bamwishimiye, agiriye courage, agira izo ntege za buri munsi zo gukina, yumva ko hari abantu akinira, hari abantu bamushima, hari abantu bishimira gutsinda kwa ekipe. Ibyo rero nibyo tubasaba, ibyo nibyo tubasaba byihutirwa. Yego, ukomeje kucyo kwinjira n'ubuntu, gahunda yeje iteye ku bijyanye na organisation ya ekipe, ryanga izafungura ryari, mbega mutubwire organisation kugira ngo n'umuntu uri kuri iki kiganiro amenye ngo ejo aratangira gupanga gahunda kuza kura match y'Amagaju na Gicumbi ryari gute? Ejo match iri saa 9, match iri saa 9, ekipe ibigomba kugira hano saa 7:30. Icyo gihe rero saa 7:30 ikipe ikinjira yagombye gusanga abafana bari muri stade, bakabona ekipe uburyo abakinnyi basohoka mu modoka, abakinnyi bagakubita ijisho muri stade, bakabona hari abantu baje kubareba. None icyo gihe yinjira muri vestiaire avuga ati hari abafana baje kundeba. Icyo gihe yinjira muri uryo umukinnyi yinjira muri mood yakinjira muri stade. Biba byiza rero iyo abafana baje mbere ya saa 7:30, kuko rero ekipe igomba kugera hano, abakinnyi bakabona ko muri stade harimo abafana baje kuyareba, bityo umukinnyi akinjira muri mood ya match, akinjira muri stade. Baze kare, tuba twabakiriye neza nkuko babivugaga. Ikindi ni ikipe yabo nyine bagomba kureba abakinnyi babashimisha, bakanadufasha no kureba yo akenshi umufana reba ekipe ye anatubwira na faiblesse awiri. Ni buryo umufana ijisho rye riba rikomeye. Abo nibo tuganira nabo hanze y'ikibuga, bakatwunganira, bakatuha inama y'uburyo twaranforsa wenda muri faza rirangiye. Nicyo cyiza cy'umufana ureba ikipe ye, biba na byiza mu kunganira ubuyobozi mu kubashakira abakinnyi koko bashoboye. Turi kumwe n'umuyobozi uhagarariye abafana cyangwa se abakunzi ba Gicumbi FC muri rusange. Mbere na mbere kuba Gicumbi FC imaze gutsinda imikino 2 nk'abafana, mwakumeze gute muri audience y'abafana? Urakoze cyane, umwuka ni mwiza, abafana barishimye, gusa ntabwo bari bagira ubushyuhe bwa nyabwo kubera ibihe byashize, ariko ubu ngubu kubera ubuyobozi bwiza dufite bwahagurukanye imbaraga, ikipe imeze neza, ikipe imaze gutsinda imikino 2. Turanizera ko n'uwejo nawo tuzawutsinda kubera abakinnyi bacu beza, kubera ubuyobozi bwiza dufite. Umwuka ni mwiza rero, abakinnyi abafana barishimye kubera ibyo ikipe irimo kubakorera birabashimishije cyane. Twavuga ko wenda tujyanye na hari ukuntu ubona intsinzi wayiguyeho, cyangwa se ukabona intsinzi mu buryo twita ngo utamerita. Iyo murebye ikipe ya Gicumbi FC nk'abafana, mubona barabagure mu buryo mwifuza, mubona intumbero yabo bazayigeraho mukurikije imikinire yayo? Rwose turashimira ubuyobozi bwakoze ibyo bugomba gukora, kandi nubwo ntawavuga ko byabaye byiza 100%, yenda twabiha nka 85%, bivuga yuko iyo 15 isigaye mu kwa mbere bashobora kuzuzuza umwanya waba utuzuye. Ariko ubu ngubu dufite ikipe nziza ikorera hamwe, abana bitanga, bakina umupira mwiza, uko bagenda bakinira bagenda bamenyerana. Ni ikipe nziza ishimisha abafana, kandi abafana nta kindi twe dushaka ni ibyishimo. Iyo tubonye ibyishimo twitanga uko twifite. Hanyuma uwo mwanya ubona utuzuye, yuri ku musesenguzi bwawe ubona ari nk'uwuhe kugira ngo Gicumbi FC irusheho gukomera?
urakoze cyane ntabwo ngewe ubu ngubu nakwicara ngo nkubwire ngo umwanya ubura n'uyu nguyu ariko ikipe uko ikina tuba tubibona icyo gisubizo wagihabwa neza n'umutoza n'abatoza uravuga nk'umufana ariko rero nk'umufana umupira uko nkubona ubu ngubu nta kibazo mbona dufite cyakora yenda mu busatirizi bwacu yenda ubuyobozi nibibona bikwiriye buzongeramo imbaraga ariko mu by'ukuri ikipe irakina neza bakinira hamwe bakina nk'ikipe ubwo rero mu by'ukuri burya abafana kujya kuvuga ngo umwanya urapfira aha utari umutoza utari n'umukinnyi burya rimwe na rimwe hari igihe tuba turengera bikaba byiza rero kuvuga tuti hari ikipe tekinike iba irimo umutoza iri kumwe n'abandi batekinisiye abandi baba bari kumwe ku by'umupira n'ubuyobozi bw'ikipe ibyo ngibyo nibo twabiharira kandi twizera ko bazabikora neza good hanyuma iyo urebye ku ruhare rw'abafana cyangwa se ku ruhare rwanyu nk'abafana ubona mwitanga uko mwifite cyangwa haracyarimo akandi kantu kabura kugira ngo byibura birusheho kuba byiza kurushaho urakoze cyane ku ruhande rw'abafana ntabwo turitanga uko bikwiriye ngize amahirwe yo kumbajije icyo kibazo ariko ngira ngo ntange n'ubutumwa ku bazumva iyi interview abafana twitange uko dushoboye dutange ubushobozi bwacu dutange igihe cyacu tuboneke ku kibuga turi benshi ndetse duhamagare n'abana bato bafite impano z'umupira baze bakurikira umupira urigwa umupira ni ishuri mu rindi uko bagenda baza kuri match kenshi ni nako impano zabo bazizamura ubwo rero turagira ngo abanyagicumbi hafi ya bose abakunzi b'umupira bahaguruke baze kuri stade kandi banitange uko bashoboye mu bushobozi bafite uko buri wese yishoboye ariko twese tuboneke ku kibuga turi benshi kuko uko tuboneka turi benshi bituma n'abakinnyi bacu barushaho kugira ishyaka no kwitanga ubwo rero turasaba umufana wese wa Gicumbi ko yakora uko ashoboye akajya aboneka kuri match ndetse nagira ngo n'ejo tuzaboneka turi benshi twambaye imyenda y'ikipe twambaye ibirango byacu buri wese yitangiye uko yishoboye kandi tuhagereze kuza kare dutange n'umurindi kugira ngo abakinnyi bacu barusheho kugira imbaraga kuri match ya Rugende twabonye mwazanye nk'akantu kameze nka creativity cyangwa se innovation ko guha abafana abayobozi amabendera ubona ko bisa nkaho umwuka cyangwa se isura ya equipe yongeye kuba nziza ejo ni irihe bangano no muteganyirije abazaza kure umupira cyane cyane ko batubwiye ko ari n'ubuntu kwinjira urakoze cyane ni ibisanzwe ni ishyaka ryacu ry'abanyagicumbi mbere na mbere dufatanije n'ubuyobozi bwacu ejo hazaba hari amadarapo ikibuga kizaba cyambaye amabanderore abafana bazaba ari benshi babyina bishimye bakoma amashyi bashyigikiye ikipe yabo ubwo rero ibyo tuzakora ejo biri ku mutima wa buri muntu ariko buri wese azagerageza nibura kwambara nk'uko nambaye kugira ngo twitandukanye n'abafana b'amagaju dusoreze ku magaju ni ikipe mwiteguye gute nk'abafana ni ikipe mwumvaho iki ntabwo bamufite nk'abafana kuba ari ikipe ibintu byose musa nkaho mubihuje yaba ikibuga bisa nkaho kijya gusa yaba mwese muri ku mwanya wa mbere ibyo mwatsinze mufite 6 musa nk'abanganya ibintu byose amagaju nk'abafana ntabwo bamufite mufite iyihe morale ku buryo n'umuntu wese urumva iyi interview aravuga ati abanyagicumbi bariteguye urakoze cyane nta bwoba dufite na busa ikipe idusanze iwacu ku kibuga cy'iwacu kandi abakinnyi dufite ni abasore badafite ubwoba na gatoya natwe abafana turi inyuma y'ikipe yacu niyo mpamvu tuzaba turi benshi ejo guhera saa 7 tuzaba turi hano mu kibuga umurindi wacu uhari nta bwoba dufite rero tuzi ko byanga bikunda ikipe yacu izatsinda igatsinda amagaju kuko ntabwo amagaju yaza kudutsindira iwacu ubwo rero nta bwoba na buke dufite ikipe imeze neza ikipe iri hamwe n'abafana natwe turi hamwe natwe dufite umugambi twese umugambi n'umwe nuko tugomba
gushyigikira ikipe yacu igatsinda. dusoreze kuri organization y'ejo ku ruhande rwa fan club twabonye mwandika ibaruwa musaba ibikoresho kugira ngo abafana bakurusheho kurushyushya umujyi, yaba abategerwa amamoto, yaba abasabirwa sonorisation. Twavuga ko ku ruhande rw'umuyobozi w'abafana organization imeze ite? Ibyo mwasabye mwarabibonye bimeze bite? Dutegereje igisubizo cy'ubuyobozi, ariko natwe ubwacu ku ruhande rwacu turagereza gukora ibishoboka byose, duhana amakuru, dugira ubwo bwitange. Hari abafana baturuka za Manyagiro baraza mu gitondo, hari abaturuka za Ruvune, hari abaturuka Ibwisige, hari abaturuka Yaramba, hari abaturuka mu Kabuga hano hepfo. Abantu baraza ari benshi baje gushyigikira ikipe yabo. Nta kibazo rero gihari, umwuka ni mwiza, imikorere ni imwe, twese ni ugufatanya gukorera hamwe, ndetse tunanitanga uko dushoboye. Twizeye intsinzi y'ejo.